Yes, ashimwe bene data uyu ni mwarimu Valensi wongeye kugaruka muri za nyigisho zigambiriye guhindura ubuzima bwawe. Ushobora kongera kwibaza uti se noneho kandi mwarimu Valensi ahagurukijwe n'iki? Ikimpagurukije uyu munsi ndagira ngo tuganire ku ntambwe eshatu zigiye guhindura ubuzima bwawe. Mbo ndabizi ko mu buzima habaho ibyifuzo byinshi. Buri muntu wese abafite ibintu yifuza, ubwo ufite ibyo wifuza, nanjye mfite ibyo nifuza, n'undi muntu wari we wese agira ibyo yifuza, n'ukuvuga ngo buri abantu birashoboka ko abantu bagira ibyifuzo bitandukanye. Wowe rero nkurikiye ntabwo nzi icyifuzo cyawe icyo ari cyo, ariko niba icyifuzo cyawe ari ukubona imigisha yose Imana itanga, niba icyifuzo cyawe ari ukubona ibyiza byose bituruka ku Mana, niba icyifuzo cyawe ari ukubona Imana ikora imirimo itangaje mu buzima bwawe, niba icyifuzo cyawe ari ukubona gukora kw'Imana gutangaje mu buzima bwawe, ngiye kukubwira intambwe eshatu ugomba gutera mu buzima kugira ngo icyo cyifuzo cyawe kigerweho. Rero unkurikire, ni intambwe eshatu, ntabwo ari nyinshi, eshatu gusa ugiye gutera mu buzima bwawe, ubundi ukibonera ukuntu Imana igiye kumanuka kuzana ibihamya bikomeye mu buzima bwawe. Intambwe ya mbere ugomba gutera kugira ngo ubone gukora kw'Imana gutangaje mu buzima bwawe, iyo ntambwe ya mbere ni ukumenya ijambo ry'Imana, ni ukwiga ijambo ry'Imana. Mbo ntabwo nzi gahunda ugira mu buzima, birashoboka ko uri umuntu ugira gahunda nyinshi, ntabwo nzi n'akazi ukora kariko, wenda urikorera ku giti cyawe cyangwa se ukorera leta, cyangwa se birashoboka ko hari business ukora, ushobora kuba uri umucuruzi, ushobora kuba uri umuhinzi, ushobora kuba uri umunyeshuri wiga, ushobora kuba hari izindi business ukora zikwinjiriza amafaranga. Mbese birashoboka ko uri umuntu uri bize mu buzima kuko ufite ibintu byinshi byo gukora. Mbese muri make ushobora kuba ugira gahunda nyinshi mu buzima bwawe. Ariko inama nkugiriye uyu munsi, ndagusaba kugira ngo muri gahunda zawe nyinshi ugira ushiremo gahunda yo kwiga ijambo ry'Imana. Ni ukuvuga ngo kwiga ijambo ry'Imana ugomba kubibonera umwanya mu buzima bwawe. Ijambo ry'Imana riratubwira mu gitabo cy'Abefeso 5 umurongo wa 10 n'uwa 17, reka tuhasome twumve ko havuga. Baratubwira ngo mushakashake uko mwamenya ibyo umwami ashima, ngo dushakashake uko twamenya ibyo Imana ishima. Noneho ku murongo wa 17 baratubwira ngo nuko ntimukabe abapfungwa, ahubwo mumenye icyo umwami wacu ashaka. Ngo nuko ntimukabe abapfu, ngo ahubwo mumenye icyo umwami wacu ashaka. Ni ukuvuga ngo umuntu udashishikarira kumenya ibyo Imana ishaka, Bibiliya imwise ngo ni umupfu. Ngo ntitukabe abapfu, ngo ahubwo dushishikarire kumenya ngo ibyo umwami wacu ashaka. Bivuga rero ngo iyo udafite muri gahunda zawe gushaka kumenya ibyo Imana ishima cyangwa ibyo Imana ishaka, Bibiliya ivuga ngo ubwo ni ubupfu, ikwita ngo uri umupfu. Rero nago we nkwifuriza kuba muri mubo Bibiliya yita ngo ni abapfu, ni ukuvuga ngo muri gahunda zawe ugomba gushiramo kwiga ijambo ry'Imana. Ntabwo nzi hashobora kuba wenda insengero buzirafunze muri iyi minsi, ariko ntabwo zizahora zifunze kuko bazageraho bazifungure. Kandi nanone niyo zaba zifunze, hari za cano ziri guhitisha inyigisho zihindura ubuzima bw'abantu. Ni ukuvuga ngo niba ufite cano mu buzima bwawe ihitisha inyigisho wumva zikubaka mu buryo bw'umwuka zigukomeza, ni ukuvuga ngo ugomba gukora subscribe kuri iyo cano ugatangira kwiga ijambo ry'Imana. Mbese ni ukuvuga ngo uburyo bwose bushoboka bwo kwiga ijambo ry'Imana ugomba kubukoresha. Bishobora kuba gusoma Bibiliya cyangwa kugura ibindi bitabo bikubaka bya birimo ijambo ry'Imana ukajya ukunda kubisoma, cyangwa ugakunda gutega amatwi abakozi b'Imana bigisha ijambo ryayo. Mbese ni ukuvuga ngo ugomba kugira umwanya wo kwiga ijambo ry'Imana mu buzima bwawe. Ni ukuvuga ngo muri gahunda zawe hagomba kubamo gahunda yo kwiga ijambo ry'Imana. Iyi ni intambwe ikomeye cyane uzatera mu buzima bwawe, niyo ntambwe ya mbere ikuganisha mu kubona ibyiza byose bituruka ku Mana, ni ukwiga ijambo ryayo. Uzasome muri Daniyeli igice cya 10 umurongo wa 12 wumve ukuntu Imana yamubwiye ngo kuva ngo aho watangiriye gushishikarira kumenya no gusobanukirwa, ngo amagambo yawe yarumviswe, ngo ubu niyanzanye,
nukuvuga ngo Imana yamanutse mu buzima bwa Danieli kuva umunsi yatangiriye gushishikara kumenya no gusobanukirwa iby'Imana. Imana yahise imanuka mu buzima bwe, ndetse n'ijambo ry'Imana riratubwira ngo Yesu yaravuze ngo nimuguma muri njyewe amagambo yanjye akaba muri mwe, ngo musabe icyo mushaka cyose muzagihabwa. Ndagira ngo wumve ko iyo ufite amagambo y'Imana menshi muri wowe, Yesu arakwizeza ko icyo uzasaba cyose mu masengesho uzagihabwa. Rero ni ukuvuga ngo ugomba guharanira kumenya ijambo ry'Imana mu buzima bwawe, ni ukuvuga ngo ugomba kugira gahunda yo kwiga ijambo ry'Imana. Wumvise, kuko Imana niyo nyiri ububasha, Imana niyo ifite imigisha yose, ibyiza byose bituruka ku Mana. Niba hari ikintu nabonye Imana iha agaciro kiyinezeza, ni ukubona umwana w'umuntu yicaye ari kwiga ijambo ryayo, birayinezeza cyane. Kugeza ubwo Yesu yavuze ngo ijambo ryanjye niriba muri mwebwe, ngo musabe icyo mushaka cyose muzagihabwa. Yohani 15 umurongo ngira ngo ni wa 7. Ariko ni ukuvuga ngo iyi ntambwe ya mbere ugomba kuyitera ni ukuvuga ngo kwiga ijambo ry'Imana. Iyi ntambwe rero numara kuyitera yo kwiga ijambo ry'Imana, numara gushira muri gahunda zawe kwiga ijambo ry'Imana, ugatangira kugira umwanya wo kwiga ijambo ry'Imana ukabishishikarira ukabishyiramo umwete ukaryiga ku buryo buhoraho, ni ukuvuga ngo intambwe ya mbere uzawe yirangije, noneho uzahita tujya ku ntambwe ya kabiri. Intambwe ya mbere no kwiga ijambo ry'Imana. Intambwe ya kabiri ugomba gutera mu buzima igiye guhindura ubuzima bwawe, noneho ni ukuvuga ngo iyo umaze kwiga ijambo ry'Imana, umaze kurimenya, umaze kuzuza ubumenyi bw'ijambo ry'Imana muri wowe, ni ukuvuga ngo utera intambwe ya kabiri. Intambwe ya kabiri ni ugushyira mu bikorwa iki ijambo ry'Imana rivuga, ni ukuvuga ngo ni uguhuza ubuzima bwawe n'ijambo ry'Imana. Kuko kumenya ijambo ry'Imana ni intambwe ikomeye kandi nziza buri muntu wese agomba gutera. Ariko iyo umuntu amaze gutera iyo ntambwe ntabwo agarukiraho ngaho, ugomba gutera indi ntambwe ya kabiri iza yunganira iya mbere, ni ugushyira mu bikorwa bwa bumenyi ufite, ugahuza ubuzima bwawe n'iryo jambo wamaze kumenya. Ni ukuvuga rero ngo iyo umuntu ashoboye guhuza ubuzima bwe n'ijambo ry'Imana, ni ukuvuga ngo atangira kubona imigisha ituruka ku Mana, kuko yamaze kumenya ijambo ry'Imana, none atangiye guhuza ubuzima bwe n'ijambo ry'Imana, atangiye gushyira mu bikorwa icyo Imana ivuga. Ibyo Imana imubuza arabireka, ibyo Imana imusaba gukora akabikora. Ni ukuvuga rero ngo iyo ubuzima bwawe umaze kubuhuza n'ijambo ry'Imana, ni ukuvuga rero ngo uba wemerewe gutangira kubona imigisha ituruka ku Mana. Iyi ni intambwe ya kabiri ikomeye cyane umukristo wese agomba gutera. Ndavuga umuntu wifuza kubona ibyiza byose bituruka ku Mana, umuntu wifuza kubona imigisha y'Imana. Muri Yakobo igice cya mbere umurongo wa 22, reka tuhasome twumve uko batubwira. Yakobo 1:22 baratubwira ngo ariko rero mujye mukora iby'iryo jambo atari ugupfa kuryumva gusa mwishuka. Ngo ariko rero ngo mujye mukora iby'iryo jambo ngo atari ugupfa kuryumva gusa mwishuka. Ni ukuvuga ngo umuntu wumva ijambo ry'Imana ngo ariko ntakore iby'ijambo ry'Imana rivuga, umva ukuntu Bibiliya imwise ngo arishuka. Wibuke ko uwa mbere wa wundi utiga ijambo ry'Imana udashishikarira kumenya iby'Imana ishaka cyangwa ishima, Bibiliya yamwise ngo ni umupfu. None kandi bageze no kuri uyu muntu wa kabiri, umuntu udatera intambwe ya kabiri yo gushyira mu bikorwa iby'Imana ivuga cyangwa se ijambo ry'Imana afite muri we, Bibiliya yavuze ngo arishuka, ngo mujye mushishikarira gukora iby'iryo jambo ngo atari ukuryumva gusa mwishuka. Noneho Bibiliya ikomeza ikatubwira ku murongo wa 25 baratubwira kuri 25 batubwira ko uwumvira ijambo ry'Imana, donc ni ukuvuga ngo urimenya yarangiza akanaryumvira. Ku murongo wa 25 batubwira ko ngo ari uzahabwa umugisha mu byo akora byose. Wumvise, nuryumva yarangiza akanaryumvira agakora iry'ijambo ry'Imana rivuga. Guko ni ukuvuga rero ngo iyi ni intambwe ya kabiri ugomba gutera mu buzima, ni ugushyira mu bikorwa iby'ijambo ry'Imana rivuga. Kuko waba wa intambwe ya mbere wayiteye umaze kugwiza ubumenyi bw'ijambo ry'Imana muri wowe, noneho utangiye gushyira mu bikorwa iby'ijambo ry'Imana rivuga, utangiye guhuza ubuzima bwawe n'ijambo ry'Imana. Ni ukuvuga ngo Bibiliya iravuga ngo uwo ni uzahabwa umugisha ngo mu byo akora byose. Yakobo 1:25. Iyi ni intambwe ya kabiri ikomeye nayo igomba guterwa mu buzima bw'umukristo. Iyi ni intambwe ya kabiri igomba guterwa mu buzima bw'umukristo
ushaka kubona cyangwa ufite icyifuzo cyo kubona ibyiza byose bituruka ku Mana. Noneho tugiye kureba intambwe ya gatatu ari nayo ya nyuma, umuntu ushaka kubona ibyiza byose bituruka ku Mana agomba gutera. Intambwe ya mbere wibuke ni ukwiga ijambo ry'Imana. Intambwe ya kabiri ni gushyira mu bikorwa ikijambo ry'Imana rivuga cyangwa se guhuza ubuzima bwawe n'ijambo ry'Imana. Intambwe ya gatatu rero ni ukuvuga iki? Intambwe ya gatatu ni ukwigisha ijambo ry'Imana abandi. Ni ukuvuga rero ngo ni ukugira ngo iby'Imana ufite muri wowe ntubyihererane, utangire ubyigisha abandi. Kuko iyo umuntu amaze kumenya ijambo ry'Imana yarangiza agashyira mu bikorwa icy'Imana ivuga, noneho Imana hari ibihamya bifatikizana mu buzima bwe, hari ibintu Imana itangira gukora mu buzima bw'uwo muntu. Ibyo rero ntabwo ari ibyo kwihererana, ni ukuvuga ngo uba ugomba gutera intambwe ya gatatu ugatangira kubibwira abandi, ugatangira kubyigisha abandi. Wumvise? Kuko umurwayi iyo afite indwara yarangiza akaza kumenya umuti uvura indwara afite, ni ukuvuga ngo yafashe umuti arakira. Iyo abonye undi muntu urwaye mugenzi we amurangira wa muti akavuga ati ariko nanjye nari indwaye iyo ndwara, mfata uriya muti ndakira, ukarangira abandi kugira ngo nabo bajye gufata uwo muti. Ni ukuvuga rero ngo iyo umuntu azi ijambo ry'Imana yarangiza agashyira mu bikorwa icy'Imana ivuga, ni ukuvuga ngo Imana imusukamwo imbaraga, Imana imusukamwo amavuta, hari ikintu Imana ishyira muri we kitari cyo kwihererana. Ni ikintu, ni ukuvuga ngo icyo kintu Imana ishyira muri wowe ni ukuvuga ngo uba ugomba kugikoresha ku buzima bw'abandi bantu. Uru ni urwego rwa gatatu ruhambaye mu mwuka. Urwego rwa mbere rwo mu mwuka ni umuntu gushaka guhuza ubuzima bwe n'ijambo ry'Imana. Ni umuntu kumenya ijambo ry'Imana yarangiza agaharanira guhuza ubuzima bwe n'ijambo ry'Imana. Uru ni urwego rwa mbere rwo mu mwuka. Urwego rwa kabiri rwisumbuye rwo mu mwuka. Noneho n'Imana kubera ko wamaze kumenya ijambo ry'Imana warangiza ugahuza ubuzima bwawe n'ijambo ryayo, urwego rwa kabiri n'Imana kuzana ibihamya bifatika mu buzima bwawe, igatangira gukorana nawe ibintu bikomeye, igatangira kumanura imigisha ku buzima bwawe ikaza kwigaragaza mu buzima bwawe kuko wamaze kumenya ijambo ryayo warangiza ugahuza ubuzima bwawe n'ijambo ryayo. Ni ukuvuga ngo Imana izana ibihamya bifatika itangira kugusukaho umugisha, imbaraga n'amavuta no kwigaragaza mu buryo butangaje mu buzima bwawe. Noneho urwego rwa gatatu rwisumbuye izo nzego byiru navuze ni urwego noneho rwo gukoreshwa n'Imana. N'Imana noneho gutangira kugukoresha ku buzima bw'abandi bantu kugira ngo nabo bahinduke. Wumvise? Ni ukuvuga ngo urwego rwa mbere rwari kumenya ijambo ry'Imana no guhuza ubuzima bwawe n'ijambo ry'Imana byari ibyawe. Noneho urwego rwa kabiri n'Imana imanutse kuzana ibihamya bifatika mu buzima bwawe, kuguha umugisha no kugusukaho imbaraga n'amavuta no kwigaragaza mu buryo butangaje ku buzima bwawe. Noneho urwego rwa gatatu rwisumbuye n'Imana kugukoresha ku buzima bw'abandi, igatangira guhindura ubuzima bw'abandi iciye muri wowe. Urwego rwa gatatu rero ni ukuvuga ngo intambwe ya gatatu ugomba gutera mu buzima ni ukwigisha ijambo ry'Imana abandi, ni ugutangira gukora umurimo w'Imana, kutihererana ibyiza wabonye ku Mana, kutihererana ijambo ry'Imana riri muri wowe ugatangira noneho kubyigisha abandi. Iyi ni intambwe ya gatatu. Dusome ibyanditswe muri Matayo gatanu. Reka tuhasome twumve Matayo gatanu umurongo wa 19. Matayo gatanu umurongo wa 19. Matayo gatanu umurongo wa 19 baratubwira ngo ariko uyakora akayigisha abandi mu bwami bwo mu ijuru azitwa mukuru. Ndagira ngo wumve usibye na hano kuri iyi si, ngo umuntu ukora amategeko y'Imana uyashyira mu bikorwa yarangiza akarengaho akajya kuyigisha abandi ngo mu bwami bwo mu ijuru azitwa mukuru, usibye n'ingororano hano ku isi. Ni ukuvuga ngo no mu bwami bwo mu ijuru azitwa mukuru. Wibuke ko mu gitabo cya Daniyeli batubwira ko ngo bazahindurira abandi mu gukiranuka, ngo bazarabagirana nk'inyenyeri. Wumvise? Ni ukuvuga ngo iyo umuntu ageze ku rwego rwo gukoreshwa n'Imana agatangira kwigisha abantu ijambo ry'Imana agatangira guhindura ubuzima bw'abantu, ni ukuvuga ngo azarabagirana nk'inyenyeri mu ijuru. Ni ukuvuga ngo azitwa mukuru mu bwami bwo mu ijuru nk'uko Yesu abivuze hano muri Matayo gatanu umurongo wa 19. Ndagira ngo rero nawe izi ntambwe eshatu tuvuze uzitere mu buzima bwawe.
kuko izi ntambwe eshatu wenda tubigereranije na wa murwayi twavuze ndashango wumve umurwayi afite indwara sibyo none hari ahantu barimo bigisha ibijyanye n'ukuntu iyo ndwara ivurwa igakira none umurwayi yanze kwitabira inyigisho zivuga ku burwayi bwe uko babuvura bugakira ndagira ngo wumve wa muntu utiga ijambo ry'Imana uko abameze wanga gutera ya ntambwe ya mbere yo kwiga ijambo ry'Imana tumugereranya n'umurwayi ufite indwara ariko yarangiza akanga kwitabira inyigisho zivuga uko indwara ivurwa igakira kandi ari indwara afite umuntu wanze gutera intambwe ya mbere nicyo tumugereranya nacyo none reka turebe ku ntambwe ya kabiri uribuka ko byari ukwiga ijambo ry'Imana ku ntambwe ya mbere noneho ku ntambwe ya kabiri bikaba guhuza ubuzima bwawe n'ijambo ry'Imana cyangwa gushyira mu bikorwa iki ijambo ry'Imana rivuga ni ukuvuga ngo umuntu wanze gutera intambwe ya kabiri wenda yateye ya mbere yizi ijambo ry'Imana ararimenya ariko ntateye intambwe ya kabiri yo gushyira ijambo ry'Imana mu bikorwa ni ukuvuga ngo uyu nawe tumugereranya na wa murwayi ufite indwara wateye intambwe ya mbere yo kwitabira inyigisho zivuga uko bavura iyo ndwara igakira yamaze kumenya iby'indwara ye n'ukuntu ivurwa igakira n'imiti yayimenye naho nahazayikura byose yabimenye ariko yanze gutera intambwe yo kujya gufata ya miti ngo ayinywe noneho indwara ye ikire yagarukiye kubumenyi gusa ariko ntari gufata ya miti ngo akire nuko uvara ngo umuntu uteye intambwe ya mbere ntateri ya kabiri tumugereranya n'uwo murwayi wamenye iby'uburwayi bwe uko buvurwa bugakira ariko akanga kujya gufata iyo miti ngo akire noneho intambwe ya gatatu rero nawe tugiye kuyivugaho tuvuge ko umuntu ateye intambwe ebyiri za mbere yararwaye yitabira inyigisho zijyanye n'ukuntu bavura indwara y'igakira arabimenye imiti arayifashe arakize ariko iruhande rwe hari abandi bantu barwaye indwara nk'iyo yararwaye barimo gupfa akanga kubarangira ngo ababwire aho bazajya bakura imiti akanga kubabwira ngo nanjye nari indwaye iyo ndwara ndavurwa ndakira ngo abarangire nabo icyo bagomba gukora kugira ngo bakire ndagira ngo wumve uramutse urwaye indwara ukamenya ibivura iyo ndwara kandi koko wabikora ugakira ariko abandi bantu bakajya bapfa ku ruhande rwawe ntubabwire icyo bagomba gukora kugira ngo nabo bakire indwara zabo ndagira ngo wumve urubanza rwabo ruri ku buzima bwawe ziriya ntambwe eshatu rugomba kuzitera ni ukuvuga ngo uyu murwayi agomba kwitabira inyigisho zivuga kubijyanye n'ukuntu indwara yo ivurwa igakira ni ukuvuga ngo ugomba kwiga ijambo ry'Imana intambwe ya kabiri ni wa murwayi kujya gufata ya miti kugira ngo akire kuko yamaze kwiga inyigisho none agiye gufata ya miti kugira ngo indwara yikire ni ukuvuga ngo nawe wamaze kumenya ijambo ry'Imana kuko waryize ugomba guhuza ubuzima bwawe n'ijambo ry'Imana ugakora iki ijambo ry'Imana rikubwira noneho intambwe ya gatatu rero ni wa murwayi wamaze gukira noneho ugiye kubwira abandi nabo ibibakiza kugira ngo batazapfa kandi azi ikivura iyo ndwara ni ukuvuga ngo rero nawe ijambo ry'Imana ufite muri wowe ugomba gutera intambwe ya gatatu yo kuryigisha abandi ni ukuvuga ngo intambwe ya mbere ni ukwiga ijambo ry'Imana intambwe ya kabiri ni uguhuza ubuzima bwawe n'ijambo ry'Imana intambwe ya gatatu ni ukwigisha ijambo ry'Imana abandi umugabo witwa Ezira karindwi umurongo wa cumi yari yariyemeje gutera izi ntambwe uko aresha tutuvuze Ezira reka tuhasome ni ukuvuga ngo muri Ezira karindwi umurongo wa cumi ngo kuko yari yaramaramaje mu mutima we gushaka amategeko y'Uwiteka ngo ayasohoze kandi ngo yigishe mu Bisirayeli amategeko n'amateka ndagira ngo wumve rero umuntu witwa Ezira karindwi umurongo wa cumi yari yaremeje gutera izi ntambwe eshatu Bibiliya itubwira ngo we yari yaramaramaje yakoze ikintu bita kumaramaza kwiga ijambo ry'Imana kurishyira mu bikorwa yarangiza akajya kuryigisha abandi Ezira igice cya karindwi umurongo wa cumi yari yaramaramaje kwiga ijambo ry'Imana kumenya amategeko y'Imana yarangiza akayashyira mu bikorwa yarangiza akajya kuyigisha abandi uku niko ubuzima bwa Ezira bwari bumeze yari yaramaramaje gukora ibi bintu nawe rero ndagusaba kumaramaza kwiga ijambo ry'Imana no kurishyira mu bikorwa no kuryigisha abandi izi ntambwe eshatu nuzitera uzareba ukuntu Imana uzareba ukuntu ubuzima bwawe buzahinduka reka mbabwire ubundi umukristo w'ukuri utavangiye umukristo w'ukuri utiyoberanya atera intambwe eshanu mu buzima intambwe ya mbere ni ukumenya Kristo intambwe ya kabiri ni ugukunda Kristo
intambwe ya gatatu ni ugukurira muri Kristo, intambwe ya kane ni ugukorera Kristo, intambwe ya gatanu ni ugusangira Kristo n'abandi. Izi ni intambwe eshanu umukristo w'ukuri utavangiye utiyoberanye agomba gutera mu buzima: kumenya Kristo, gukunda Kristo, gukurira muri Kristo, gukorera Kristo no gusangira Kristo n'abandi. Imana iguha umugisha. Rero ndagusaba kugira ngo izi ntambwe uzitere, ugiye kubona gukora kw'Imana gutangaje mu buzima bwawe. Niwitabira kwiga ijambo ry'Imana, ugashyira muri gahunda zawe kwiga ijambo ry'Imana, warangiza ugatera intambwe ya kabiri yo guhuza ubuzima bwawe n'ijambo ry'Imana, warangiza ukarengaho ukajya kwigisha ijambo ry'Imana abandi, ugiye kureba ibintu Imana igiye gukora mu buzima bwawe. Mu minsi iri imbere tuzahura, uzambwira ikintu Imana yakoze mu buzima bwawe. Imana iguhe umugisha. Data wa twese uri mu ijuru, ndagushimira ku bw'uyu muvandimwe wanjye ukurikiye inyigisho, ukora ibintu bikomeye mu buzima bwe kandi umushoboze gutera izi ntambwe eshatu. Ndagushimira kuri kumwe nawe kandi kugiye gukomeza kumwitaho kugira ngo agere ku rwego wifuza. Uhabwe icyubahiro kandi ushyirwe hejuru mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Amen.